nk'uko inyandiko zimwe nasomye zibisobanura. Ibyo byatumye Karenzi Karake akurira muri Uganda, aho yabaye igihe kirekire ndetse anahigira amashuri y'abanza ndetse n'ayisumbuye, aminuriza muri kaminuza ya Makerere nayo yo muri icyo gihugu. Aha yavanye impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu by'ubucuruzi, Bachelor of Commerce degree. Nk'aho ibyo bidahagije, nyuma yaha yakomeje kwiga rwose araminuza, kuko yanabashije kubona impamyabumenyi ihanitse y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza, Masters of Arts in International Studies, yavanye muri kaminuza ya Nairobi muri Kenya. Retired Lieutenant General Karenzi Karake nanone afite indi mpamyabumenyi ihanitse, Masters of Business Administration, yavanye muri kaminuza ya London mu Bwongereza. Mu bijyanye no kwiga yaraminuje rwose, ibyo amateka arabizi. Uko mva yaminuje mu masomo asanzwe, ni nako mu gisirikare bimeze, kuko Karenzi Karake ari mu basirikare b'Abanyarwanda.